ndagusuhuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse no kumiza kuryoherwa n'ibiganiro tudahwema gutegura umunsi ku munsi. Mwibutse yuko iyi ni channel yitwa Ubuhamya TV, akaba iyo channel icaho ubuhamya bukomeye cyane kandi bufasha benshi mu kuba bagenda batera imbere babinyuze mu kunga imbaraga kuzo bari bafite bitewe n'ibihe bikomeye bari kunyuramo, ndetse bakaba babona ibyiringiro by'uko ibyo bihe bibi baba barimo igihe kizagera bikaba byashira. Uyu munsi rero tugiye kubwira cyangwa se tugiye kugezaho ubuhamya bukomeye cyane, ni ubuhamya bw'umupasiteri witwa Bernard. Uyu mupasiteri yahuye n'akaga gakomeye cyane, aho yakunze cyane guhohoterwa n'umudamu we cyangwa se umugore we, ndetse bikaza kujya naho azajya amukubita inshyi cyangwa se amushinyagura cyangwa se amukorera ibintu bibi bibabaza umubiri ku buryo bukomeye. Twaganiriye n'uyu mugabo ariko kubera yuko ari kure yacu ntago twigeze tuganira ngo tube twamuzana hano kuri kamera, ariko ndizera yuko ubu buryo buzabafasha muri benshi, cyane yuko ari bwo buryo bwiza twabonye twazatunyuzamo ubu buhamya bugiye butandukanye, ndetse tukizera yuko bizafasha abantu benshi cyane kuba bagenda babona ibihamya bikomeye, cyane yuko urugendo twese tuba turimo rw'ubuzima ari urugendo rusaba kwihangana ndetse no kwiga byinshi kugira ngo umuntu abashe guhangana na byinshi aba agenda anyuramo umunsi ku munsi. Ngewe rero uri kumva kuri mikro nitwa Emile, navuga ngo ukomeze ubane natwe, kandi niba utarakora subscribe no kujya aha hasi ya video ahantu h'umutuku ugakandaho handitseho subscribe, ubundi ugakanda ku nzogera kugira ngo uzajye ubona ibiganiro byose tubagezaho mu bambere. Niba udukurikiye waba uri hano mu Rwanda, uri mu Burundi se, cyangwa uri muri diaspora, haba abantu bari muri Afrika ndetse hari n'abantu badukurikiye bari mu mahanga ya kure, mwese navuga ngo mukomeze mugubwe neza kandi mukomeze mudushyigikire, mukomeze mubane natwe, mwumve ibiganiro dukora ndetse mujye mubisangiza n'abandi. Ikindi kintu rero nakomeza kugenda nitsaho, navuga ngo niba udukurikiye bikaba bitagenze neza, menye yuko mu buzima bibaho habaho uko ibintu bigenda neza cyangwa se bikagenda nabi, byose tuba tugomba guhora dushima Imana ndetse tuyihimbaza cyane yuko ariyo umugenga wa byose. Nakubwira ngo rero komeza ubane natwe kugeza tugeze ku musozo, uraza kuba ugenda wiga byinshi cyane ku buhamya bw'umupasiteri, cyane yuko burimo inyigisho ndetse n'impanuro zikomeye, ndetse harimo n'ibihumuriza byinshi byagufasha muri uru rugendo rw'ubuzima turimo, ndetse niba uri umukristu bikagufasha muri urugendo ubukristu tunyuramo umunsi ku munsi. Nk'uko rero nabikubwiye, ndaza kugenda subiramo uko uyu mupasiteri yaje kuba agenda duha ubuhamya, ndetse ndaza kugira nkubwira ibyo yavuze, hanyuma ndizera yuko biza kuguha inkomezi, ndetse ndizera yuko biza kugufasha ibintu byinshi cyane muri urugendo twese tuba turimo, haba urw'ubuzima, haba urw'agakiza, kubakijijwe, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero ndagusaba ngo ntuze kujya kure yacu, ukomeze ubane natwe, wumve ubuhamya kuko buza kuba bugenda bugufasha. Rero nk'uko maze kugenda mbikubwira, uyu mupasiteri yitwa Mukiza Eric Bernard, ni umupasiteri mu itorero rimwe hano mu Rwanda. Yaduhaye ubuhamya, aratuganirira, tubwira amagambo meza. Mu gihe nza kuba ndi ntangiye kubuvuga, ndaza kuvuga ari nk'aho ari we uri kuba agenda abibabwira, kandi nizeye yuko ubu buryo bwo gutanga ubuhamya gutya bizabafasha ibintu byinshi, ndetse bizatuma abantu benshi cyane bagenda babona inkomezi, ndetse bagahindura icyerekezo bitewe n'ubuhamya bufite ibihamya muzagenda mubona umunsi ku munsi. Nagusaba rero ko wakomeza kubana natwe, ndetse ukakomeza kujya usangiza abandi ibiganiro byose tugenda tubakorera umunsi ku munsi, cyane yuko ari ibiganiro byiza kandi bizagufasha mu bintu bitandukanye. Nk'uko rero uyu mugabo twaje kuba tuganira, reka ntangire mbabwira
byinshi cyane twaganiriye, hanyuma ndaza kubivuga ari nkaho ari we uri kubyivugira nyirizina. Twatangiye atwibwira. Murakoze, nitwa Pastor Bernard, ndi umupasiteri mu itorero rimwe hano mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu munsi naje hano kugira ngo tuganire, nubwo ntabemereye yuko mwanshyira kuri kamera kubera impamvu zimwe cyangwa izindi, ariko n'ubundi nta kibazo, ndabizi yuko ubu buhamya buza kuba bugera ahantu kure, kandi abantu benshi cyane baza kubwumva buraza kubafasha, ndetse bunatume hari indi ntambwe bageraho mu buzima. Akaba ari na mpamvu nanjye nafashe umwanzuro wo kuba naza nkabasangiza ubu buhamya, cyane yuko ijambo ry'Imana ritubwira yuko nta kigeragezo kiba kitari rusange ku bantu. Rero impamvu y'ubu buhamya ni ukugira ngo niba nawe ufite urugamba nk'uru nanyuzemo, bize kuguha inkomezi, ndetse uze kumva yuko atari we wenyine bibaho, bityo bize gutuma wihangana, ndetse bitume ukomera, ubashe guhangana n'ibi byose uba ugenda ucamo umunsi ku munsi. Mu busanzwe njyewe nakiriye agakiza cyangwa se nakishijwe mu mwaka w'1997, birumvikana yuko nari nkiri umwana muto, ariko ntabwo nari ndi muto cyane, kubera yuko icyo gihe nari mfite imyaka igera muri 20, ariko ku gihe cyacu iyo myaka yari imyaka mikeya. Nubwo rero nari nkishijwe gutyo, ariko si uko nari nsobanukiye ibintu byinshi, ahubwo nyine ni kwa kundi ushobora kujya gusenga nawe bakwigisha ukumva urafashijwe, bityo mfata umwanzuro wo kuvuga ngo reka nanjye mpindukire mve mu byaha, ubundi nanjye nigarurire umwami Yesu, nanjye nkizwe, wenda nzabona ubugingo buhoraho nk'uko babivugaga. Ariko nubwo navugaga ibyo, nari ntarakageza ku gihe cyo gukizwa by'inyakuri cyangwa se bya nyabyo, kuko nubwo nitwaraga gutyo ntabwo ngiye mu mutima wanjye ko byari bimeze, kubera ko nari ntaramara kubisobanukirwa ngo menye icyitwa gukizwa by'ukuri icyo ari cyo. Ubwo rero nagendaga nkura, nagendaga niga byinshi, ndetse nza no kugeza ubwo ntangira nyine gutekereza gushaka n'umudamu. Birumvikana nimaze gukura, nimaze kumenya kumara imyaka igera muri 3 mu idini, nari maze kumenya gusenga, nimaze kumenya ko ibintu byose umuntu ashaka abisengera, kandi nari ngitekereza bya cyana, numva yuko ikintu cyose nk'uko ugishaka, iyo ugisabye Imana ikiguha nk'uko ugishaka. Niba rero nawe ugitekereza yuko ikintu cyose wasaba Imana ikiguha neza neza nk'uko ugishushanya mu mutwe wawe, ibyo ngibyo nakubwira ngo uracyari umwana cyane nawe mu gakiza, ndetse ubuhamya urabukeneye, kuko ubuza kugenda bugufasha kwiga ibintu byinshi bitandukanye. Ubwo rero muri icyo gihe, ubwo nibwiraga ibyo, nibwo natangiye kujya ndeba nyine n'abakobwa, birumvikana nimaze gukura, kumva nageze imyaka 23, noneho uko mbareba nkajya mbifuza, nkubwire ko iyi myaka 3 yose nimaze mu rusengero nitwaga ko nakijijwe, ariko mu by'ukuri nari ntaragakizwa ngo numve ko maramaje, ndetse ngo numve yuko nanjye nateye ikirenge mu cya Kristo, ngo nanjye numve yuko ndi umuntu ushaka kuba najya mu bwami bw'Imana. Ahubwo nabayeho meze nka ba bantu bitwa abapagani bo mu rusengero, kandi nari ndi umukristo. Urumva rero igihe cy'imyaka 3 ni kinini, kandi mu bantu bari budukurikire ndabizi neza yuko haza kubonekamo n'ubundi abantu nabo babizi yuko ari abapagani bo mu rusengero, kandi bitwa yuko ari abakristo. Muri icyo gihe rero meze gutyo, ubwo nibwo nafashe umukobwa, njye mwishushanyamo mu mutima ndetse no mu mutwe, ntangira no kujya nsenga mvuga ngo Mana nuriya, nubwo Imana icyo gihe nta kintu yambwiye ahubwo yanyihoreye, bikaza gutuma nkomeza kwibeshya no kwibwira yuko uwo nguwo ari we. Muri icyo gihe rero nabonye nsenga nkabona Imana nta kintu imbwira, kandi muri icyo gihe urumva abantu barasengaga cyane mu 2021 gutyo, nibwo nanjye nigiriye inama yo kureka ibyaha noneho ngakizwa bya nyabyo by'ukuri, ngatangira kujya nsenga. Igihe rero nibwiye ibyo ngibyo, nibwo natangiye kujya mpishurirwa mu mutima, naryama nkarota, natekereza ibintu nkabona birabaye. Ibyo byose uko nagiye mbinyuramo nicyo kintu cyaje kumfasha, noneho rimwe ndyamye nza kubona
ishusho ya wa mukobwa njye mpora nsaba Imana ngo mana mumpe kandi nkumva yuko izamumpa, kubera ko natekerezaga yuko ikintu cyose kiri mu mutwe ukagisaba Imana ikigwa nk'uko ugitekereza. Nyamara naje gusanga atari byo, kuko icyo gihe narostaga mbona ngo nakuze ubukwe, ariko ndasaba ndanakwa, ariko bagiye kuzana umugeni mbona bazanye utandukanye n'uwo njyewe nshaka, utandukanye n'uwo naje nshaka. Icyo gihe njyewe umukobwa nari nakunze ari umukobwa muremure kandi w'imibiri yombi, ariko icyo gihe mu nzozi mbona nasabye nanakoye, mbona banzaniye umukobwa mugufiya kandi w'inzobe. Ubwo rero ntabwo icyo gihe nari mbisobanukiwe cyane, gusa nakomeje gusenga. Muri iyo minsi twari dufite n'amasengesho ku rusengero, nkihagera Imana intumaho umuhanuzi arambwira ngo ubukwe uteganya bwihorere, kubera yuko nta mugeni ufite, ahubwo tangira ushake umugeni Imana yakuremeye. Aranambwira ngo ninkore amasengesho, nimara gukora amasengesho ngo Imana izabinshoboze. Ubwo rero nahise mbyumva cyane, kuko urumva nimaze igihe mbirota nanabibona. Ngisenga ayo masengesho, yari amasengesho y'iminsi ibiri, nayarangije ku munsi wa kabiri. Wa mukobwa n'undi gihe nahoraga ndota nibwira ngo uyu niwe nzashaka, numva inkuru yuko umukobwa yamaze kwishingira ku undi musore. Ubwo rero kuba ko nari namaze kumukwa no mu buzima busanzwe, nafashe indirimbo n'iki, nahise ngenda kwa data bukwe, bansubiza ibyo nari narabahaye byose, nuko ndigendera. Ubwo rero ushobora kwibaza ngo byaje kugenda gute kugira ngo nshake umugore? Nkuko rero nabikubwiye, ntago ari ikintu cyo cyoroshye gusenga. Ku bantu basenze murabizi yuko gusenga bivuna. Nakomeje amasengesho ndetse nkomeza kuba imbere y'Imana mu mwanya wanjye nkuko bikwiriye. Nuko kera kabaye nza guhura na wa mukobwa yari n'umuririmbyi, kuko mbona mubonye nk'uko namurose, mbona umukobwa mugufiya kandi w'inzobe. Icyo gihe rero urumva nari namaze gukizwa, naramaramaje. Icyo nshyize imbere ari ukubaha Imana ndetse no kuba nayubahisha. Rero uyu mukobwa naje kumurambagiza, urumva ibintu birimo Imana biba byikora, nuko biza kugeraho turashakana turabana, nuko ubwo nanjye mba mbaye umugabo ngize umugore. Kwa kugira umugore rero, ntabwo nari nzi yuko Imana yanteguriye umugore uzaza akampereza challenge, kuko ngo akampindura ikindi kintu. Ahari natekereje ko ari Imana yabikoze kugira ngo itestinge cyangwa se igerageze ibyo nge nitaga gakiza, cyane yuko yakundaga kumbwira uko izangira umukozi wayo. Nkwibutse ko icyo gihe haciyemo nk'imyaka ibiri tubanye, nibwo naje kugirwa umwarimu mu rusengero, hanyuma nyuma y'indi mwaka nk'umwe nza guhinduka umupasiteri. Ariko rero muri icyo gihe nabaye ibyo byose ngiye mu mutima numvaga nkijijwe, ariko Imana ikomeza kumbwira yuko hari ibizamini iri kugenda integanyiriza. Ubwo rero namaraga kuba pasiteri, urabizi yuko abapasiteri bahora basurwa. Urumva yuko ntabwo nari ngifite umwanya uhagije wo kwita ku rugo ngo nirwe nganira n'umudamu, nirwe mubwira ibiki n'ibiki. Urumva twabonanaga gakeya gashoboka. Kwa kubonana gakeya gashoboka ndetse tukabonana na kenshi, urumva yari umukristo nanjye ndi pasiteri, tukabonana numva ko ibyo ndimo abyemera kandi abyizeye, kandi kuko icyo gihe nta n'ikibazo na kimwe twari dufitanye mu by'ukuri. Ubwo rero umugore mu gihe ngende mu by'ubupasiteri, kwa guhora ku rusengero kwabo, ibiki n'ibiki, ndi mu by'amatorero, nuko umugore aza kwadukana ku gucudika n'abandi bagore, icyo nakwita nk'agakungu cyangwa se ikigare, ariko acudikana n'abadamu batari abakristo, no kuvuga ngo babapagani. Kwa gucudikana we aragenda afatwa n'ikintu gikomeye cyitwa gufuha. Nkwibutse yuko gufuha wenda rimwe na rimwe bamwe bavuga ko ari byiza, ariko nakubwira ko ikintu cyitwa gufuha ni umwuka mubi ndetse uturuka kuri shitani kugira ngo asenye ingo nyinshi. Nibuze ko iki kintu kigira, nakubwira ngo wasaba Imana ikabikubabarira ndetse ikakweza, ikaguha n'imbaraga zo kubinesha, kubera ko iki kintu ni ikintu kibi cyane ndetse gishobora no kwangiriza ibintu byinshi. Nuko ubwo rero nkomereje aho ngaho, urumva uwo mu mama
yarasigaye none hafuha ntaba ntashye agahita yerekera muri telefone yanjye akareba ibintu byose, ariko ngiye kuko numvaga nta kintu umutima unshinja ibyo simbyiteho. Rimwe rero nibwo hari abashyitsi mu rugo, nza gutungurwa n'ikintu gikomeye cyane. Ubwo urumva twari dutangiye n'abashyitsi tuve ku rusengero, bicaye muri salo, arampamagara ngo ninze muri koridoro ambwire, urumva yari afite telefone yanjye, ankubita urushyi ewana. Nanjye mbona amatara cyangwa se mbona ibishirira byatse mu maso, ndazengera umutwe urandya, numva neza neza mbuze ikintu nkora. Mu gihe yabikoraga ibyo, hari amaguru y'ipasi yari ari hafi abara yabatuje, nayo ayankubita ku kaguru, numva neza neza ibyanjye byose birarangiye. Ariko kubera yuko cyari ikizamini cy'Imana yagira ngo irebe koko niba ibyo mpora mvuga yuko nakijijwe ari byo, cyane yuko mbere yuko nkizwa nagiraga umujinya mwinshi cyane, ni ukuvuga ngo nahise mba safe cyangwa se nabashije kubyihanganira ndetse ndatuza sinabwira n'ijambo na rimwe. Birumvikana nyine narasebye hari imbere y'abashyitsi, ariko nyine urumva ko nubwo nasebye nawe ntabwo yorohewe. Iwe kumva ngo umuntu ni pasiteri, uzi ko umugore wa pasiteri akenshi aba ari umudiyakoni, ukumva ko ari ibintu nk'ibyo kiba ari icyaha gikomeye cyane. Ubwo rero akimara kunkora ibyo, nabuze ikintu nkora, ndagenda mbitekerereza umushumba wanjye, angira inama nyine zitandukanye, ariko ndakomeza ndihangana kugira ngo natukishe izina ry'Imana. Ejo bakumva ngo pasiteri yagiye muri divorce cyangwa se bakumva ngo pasiteri akubise umugore, ndihangana nyine ndamaramaza, nuko ansuzugura ngira ibyo ashaka. Ariko nyuma abonye mwereye imbuto, nawe aza guhindukira ansaba imbabazi, ibyo bintu birarangira. Ni ukuvuga ngo rero ubu buhamya bwanjye, impamvu nahisemo kukubwira ni uko mbizi yuko ntago biba byoroshye, cyane cyane ku bantu bubatse ingo. Umwanditsi w'igitabo cya Luka ageze mu bice 21 umurongo waho wa 19, yakomeje kugenda ashishikariza abantu ikintu cyitwa kwihangana. Ni ukuvuga ngo uramutse ubaye wubatse urugo ariko ukaba udashobora kwihangana, nakubwira yuko ari ikintu gikomeye cyane ububura, ndetse bishobora no kuguteza ikibazo gikomeye kandi udashobora kubonera igisubizo. Nakubwira ngo rero uyu munsi nyuma yuko wumvise ibingibi byambayeho, ntabwo nazindi naho ngaho no kuza kugira ngo nkubeshye, ahubwo nakuzindi no kugira ngo nkubwire ngo niba ufite ibintu bikugoye, niba ufite intambara zigukomereye, bibaho cyane ko wahohoterwa, umugabo ashobora guhohotera, umugore ashobora guhohotera, umwana wibyariye nawe ashobora kuguhohotera, ariko ikintu gitsinda ibi byose ni uko umuntu aba mu mwanya we neza, agasenga Imana ndetse akayisaba imbaraga, kuko buriya niyo idufasha kunesha ibibi byose, cyane yuko iramutse itatuyoboye cyangwa se ngo igendane natwe nibura isegonda rimwe, ibyaba ari ibintu byinshi cyane kandi byaba ari ibintu bibi. Rero ubuhamya bwanjye ni bwinshi cyane, nabayeho mu nzara, umugore akanyicisha inzara icyo gihe cyose yatarahinduka, ariko bitewe n'ukuntu nagiye mwerera imbuto, yaje kugeraho abona yuko ameze nk'uri kuvomera mu rutete, nawe arahindukira, arihana, arakizwa. Ubu uyu munsi tuvugana ari mu mashimwe akomeye cyane, ndetse ari guhimbaza Imana. Igihe nikigera ahari nzamuzana hano tutange ubuhamya turi kumwe, nawe ibi byose mbabwira abyemeze. Ni ibintu rero byinshi nakubwira, ariko reka nongereho ikintu gikomeye kandi ugomba kwitondera. Ntago biba byoroshye yuko umuntu abasha kwishoboza mu bigerageza, cyane yuko ibigerageza ni byinshi cyane, ndetse utanabibonye ntabwo wabura umukozi w'Imana. Buriya iyo Imana iza kubwira Abisirayeli ko ibakuye muri Egiputa, ariko ikababwira ko izabacisha mu nyanja itukura cyangwa se ikabacisha mu butayu, ndakubwiza ukuri ntago bari Abisirayeli bari kwemera kuva muri Egiputa, kubera yuko bari gutekereza inyanja itukura bakumva ni ibintu bikomeye, batekereza ubutayu bakumva ni ibindi bindi. Ariko kuko Imana igira imbabazi, iyo ikunyuza mu ruganda kugira ngo ikugire igikoresho kizima izabasha gukoresha,
ikakuvugutira ikagucura ikagunduramo igikoresho kizima nyine kihesha icyubahiro. Nakubwiye ngo rero ntagushobora kuba umukozi w'Imana utaraciye mu ruganda ngo Imana igucure ikugire uko yo ibishaka. Kandi nubwo waba ufite ibigeragezo bimeze gute, icyo nakubwira cyo nuko Imana iragufasha ikagushyigikira ndetse ikakuba hafi, cyane ko buriya niyo twikorera imitwaro twe tutashobora. Icyo kintu abantu benshi bajya bakirengagiza, ariko burya Imana niyo yonyine ijya ibasha kwikorera imitwaro yacu. Ubwo rero niba uri mu bantu bafite ibibazo, cyangwa se ukaba uri mu bantu bahangayikishijwe n'ibintu nk'ibi, cyane cyane urushako, nakubwira ngo wowe musore uteze amatwi iki kiganiro, nakubwira ngo ikintu cya mbere ugomba gukora mbere yo kushaka ni ukubanza ugasenga. Nuramuka ushatse umukobwa mukundana cyangwa muzarushingana utarasenga, hanyuma ugashaka gusenga waramaze kumubona, ubwo uzitegure kwirengera ingaruka, cyane yuko uzaba ukoze ubushake bwawe gusa ugasaba ko Imana yagushyigikira. Ubwo ni ukuvuga ngo hari ibintu nawe bizagusaba kugira ngo ubashe kubana n'uwo muntu, cyane ko binyuranye n'umugambi w'Imana. Rero nakubwira ngo ujye ukomeza wihangane, kuko nicyo kintu cya mbere. Kandi kwihangana buriya ni impano y'Imana kandi ibonerwa muri Kristo Yesu. Ubwo rero ubuhamya bwanjye ni bwinshi cyane, navuga bukira bugacya, ariko reka ngiye ku giti cyanjye mbe mpagarikiye aha. Icyo nari ngamije kubabwira cyane ni iri hohoterwa rikomeye nagiye ngira, kandi nkarikorerwa n'undi nitaga ko dukundana, kandi nkarikorerwa nta kibazo n'iki na kimwe dufitanye. Ariko Imana kuko ari inyambabazi, naje gusobanukirwa yuko yabaga iri kugerageza koko ngo irebe niba naramaze guhinduka by'ukuri, ndetse kugira ngo ibashe kunkoresha icyo yampamagariye. Rero nakubwira ngo nawe niba uri mu muhamagaro w'Imana, ukaba ufite intambara, ukaba ufite ibigeragezo, ukaba ufite ibintu byinshi cyane biguhangayikishije, nakubwira ngo ujye ukomeza usenga Imana, ube mu mwanya nk'uko bikwiriye, kandi ujye usaba Imana imbaraga zo kwihangana ndetse no kunesha, kubera yuko ntago ibi bigeragezo biba ari ikintu cyoroshye. Ubwo rero ushobora kwibaza ngo umuntu ufite ibibazo namufasha iki? Ngiye ku giti cyanjye, icyo nagufasha gikomeye ni ukubwira yuko nta kigeragezo kitari rusange ku bantu. Ibyo ngibi byose wibonaho buriya n'abandi barabifite. Nubwo rero udashobora guhita ubyumva muri aka kanya, ariko hari n'igihe usigarana amahirwe cyangwa se usigarana kwihangana cyangwa se kumva ibintu ariyo mahitamo yanyu musigaranye. Kandi ibi ngibi bikorwa na Nyagasani, cyane ko adashobora gukoresha abasivili. Imana irabanza ikagucisha mu ikosi yayo kugira ngo ibanze imaking sure yuko koko umukozi igiye gukoresha yujuje ibisabwa. Ubwo rero reka kwitotomba cyangwa se kwinubira ibyo uri gucamo, cyane yuko nyuma y'ibyo uri gucamo byose buri gihe haba hari umunezero, ndetse usanga ari ibintu bigenda neza. Murakoze cyane rero, nari Pastor Bernard. Ubwo reka tubonane ubutaha, ndimo mbabwira noneho ubuhamya bw'ukuntu nabayeho mfite inzara, mfite ubukene, ariko Imana ikagenda imfasha ikamfasha gutambuka ibyo byose. Murakoze cyane kandi ndabashimiye, mukomeze mukurikirane iyi channel. Ni channel nziza cyane yitwa Ubuhamya TV. Murakoze. Nk'uko none nabikubwiye, ubwo ni ubuhamya bwa Pastor Bernard. Narimaze kukubwira nk'uko nabigusobanuye mbere yuko ndi bubikubwire nk'uko yabyivugiye we ku giti cye. Rero ukaba wumva ko ni ibintu bikomeye cyane yanyuzemo. Buriya ntabwo byorohera abagabo bose kwihanganira gukubitwa n'umudamu. Akenshi usanga ari ikintu kitabaho, ndetse ugasanga nyine inzira z'Imana cyangwa se imigambi y'Imana mu gutegura umukozi wayo ntabwo ari ikintu cyoroshye. Nagusaba rero niba udukurikiye ukaba wakunze ubu buryo, utwandikiye muri comment utubwire. Ndetse nakubwira ngo niba utarakora subscribe kuri iyi channel, wayikora uyu munsi ugakanda ku nzogera kugira ngo uzajye ubona ibiganiro byose tubigezaho umunsi ku munsi. Rero mukomeze murindwe n'Imana,
amahoro yayo akomeza abe ku ruhande ndetse akomeza abe imbere n'inyuma. Natwe turabakunda cyane ndetse turakomeza kujya tubashakira ibyiza byose nk'uko mubyifuza, ndetse ubaye nayo hari icyo ushaka ko twagutegura cyangwa twakugezaho, watwandikira muri komenti kugira ngo ubutaha azaba ari cyo duheraho. Turabashimiye, mukomeze mugire ibihe byiza, turabakunda, ciao ciao.